amadini yabo barimo. Bamwe baca imigani ngo aho umuntu ahagaze niho arebera izuba, abandi ugasanga bavuza amahano yani ngo buri torero ngo harimo umugeni, kandi ibyo ntibibaho. Ntabwo itorero biramutse itorero ribamo umugeni bivuga ngo idini ryo ryaba rikiza abantu. Satan's primary tactic in opposing God is not to foster atheism but religion, not to prove there is no God, but to be worshipped as God. There is no religion if the authority, nta dini ryose rifite ubutware n'ubushobozi bwo kuvuga yuko abayoboke baryo ari abana b'Imana cyangwa bariyobotse bazajya mu ijuru. No, iki kintu abantu benshi ntabwo bakivuga. Abantu benshi bita cyane ngo ku kimenyetso, kandi ikimenyetso cyaraje cyaragaragaye. Ikimenyetso kirahari, abantu baragihawe. Isomo rya gatanu ry'abanzi bacu, abanzi ba Kristo, mu mugambi karundura wo kuyobya inyoko muntu, kugira ngo ya nyoko muntu bayinjize mu gusenga ikintu cyitwa igishushanyo. Cya gishushanyo kizicisha batakiramye. Ubu ngubu turi mu gihe cya maraya, ariko maraya inyamaswa igiye kumurya, ifatanyije n'amahembe 10 aribo bami 10 bahanuye uko bazima. Ubu bakaba barimye, babaza imyaka irenga 70 bari ku ngoma bategeka isi, barimo barakora umurimo wa shebuja. Uwo murimo wa shebuja bakora ni uwuhe? Icy'ingenzi ni ukurya maraya. Bamugejeje kuri, baramuhetse ari mu munyenga, ariko bagamije kumurya bakamutsotsoba ntagire n'icyo asigaza. Kimwe kimusabwa ni self realization, kwimenya, kwitegera, kwisuzuma, akimenya neza. Mu yandi magambo, mu Kirundi akitahura yuko afite ubumana muri we. Ibyo rero bikaba ari akangaratete turimo twerekezwamo. Gatolika nayo yagiza ikora icyo bita observation, yagejya guza ngo observe azan observer, uvuga nk'indorerezi nta kikora. Ariko impamvu yabaga ari indorerezi nuko ariyo chef w'ibi byose. Hariho n'ikindi cyatangijwe gishya cyitwa kuri Islam. Kuri Islam no kuvuga Christianism Islam cyangwa Christianity and Islam. Niko natwe tuvuye mu madini, tuvuye muri cya gishoko nkuri, tukaba tubaye imishwi irerwa noneho no gutora no kurya iby'umwuka. Twe ntabwo tuba tumeze nk'uko itora cyangwa imishwi nk'uko itora, ahubwo tuba tugaburirwa n'umwuka wera, tukamenya iby'Imana ishaka. Ndabashuhuje mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Niringiye ko muri bazima, umugishima Imana. Amazina yanjye nko bisanzwe Pastor Peter Musisi, nkaba nkora umurimo wo kugira ngo abantu bamenye ukuri muri kino gihe cy'amadidani, ubwo ibintu byose bishaka kuyorererwa hamwe. Rero kamaze mbasuhuze, ndasuhuza mwebwe abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bari mu Rwanda, mu karere k'ibiyaga bigari, abari hirya no hino ku mugabane wa Afrika, abari hirya no hino ku migabane yose y'isi, abari hirya no hino mu birwa bikikijwe n'amazi magari, ntibagiwe n'abavandimwe bacu b'Abarundi, Abanyamurenge, hamwe n'amoko aturanye nabo nk'Abanyindu, Ababembe, Abarega n'Abafurero. Ubwo nkaba mboneho no gusuhuza abavandimwe bo muri Kivu y'Amajyaruguru b'Abarwanda fone bose bahari, ntibagiwe Abafumbira, abavandimwe n'Abahororo bari muri Uganda, hanyuma n'Abahana bahangaza. Abo bose ni abantu twishimira ko dufite duhuje ururimi, kandi nkaba nibwira yuko mu guhuza nabo ururimi bizadufasha kugira ngo tumenye iyo ukuri yariyo. Rero Imana ibafashe, kuko mu gihe turyanye, kuko duhuje ururimi n'umuco, ariho kwishima kwa Satani. Ariko twunguranye ibitekerezo tugagera ku rwego rwo kumenya iyo ukuri binyuze mu ndimi zacu tuvuga, izo twita dialects,
actually nubwo ari n'indimi ururimi rumwe rufite rufite amoko ururimi rufite ibice bitandukanye niko nabyita so izo bita mu cyongereza accents dialects so rero murakoze Imana ibaha umugisha maze kubashimira Imana yo mu ijuru reka dusenge uhoraho Mana ya Aburahamu wabwiye umugaragu wawe yuko amoko yose yo mu isi n'imiryango yayo ndetse n'amahanga yose ari munsi y'ijuru azaherwa umugisha muri wowe uno Uwiteka nawe bivuze umwami wanjye ni Uwiteka wavuze yuko bazaherwa umugisha wowe warabivyivugira ubwira umugaragu wawe isezerano yuko muri we arimo amoko yose azaherwa umugisha kandi uwo mugisha ni Yesu Kristo rero uhimbazwe ku buntu bwawe uhabwe ikuzo kubw'urukundo rwawe uyu munsi ibyo tugiye kuganiraho n'ibijyanye na Satani ushaka kurwanya iryo sezerano rikomeye rero ubane natwe duhugure utwigisha ubwenge duhe gukomera tuvuga tuganira duhe gushira amanga muri iki gihe kigoye cy'ubwoba ndetse no kuvangirwa no kwishushanya no kwihimbaza tugirire neza mwami udutsindishirize mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen ya bavandimwe rero ndanezerewe ikiganiro cyacu tugiye umunsi gusangira cyitwa isigushishano cyo gice rero ndagira ngo dukurikire amagambo akomeye turiga ku mugambi karundura tumaze iminsi twiga w'umwanzi ugizwe n'amasomo 7 agomba kuba amahame y'imyizerere ya muntu kugira ngo tumenye neza icyo umwanzi ateganya bityo twebwe tumenye uburyo twitandukanya n'icyo cyago Imana yo mu ijuru rero ibahe umugisha ubushize twize tumaze kwiga sofa twiza amasomo 4 ku masomo 7 ubu tugiye kwiga rero uyu munsi turiga isomo rya 5 n'irya 6 nitwa dushoboye nibidashoboka turiga isomo wenda rimwe kugira ngo tuvane y'ubwenge bwose n'ubumenyi iri somo rya 5 rirashimangira ibintu byinshi uzumva abantu bavuga wowe mwene data ukurikira urubuga ko nirinye ntashidikanya ko abenshi bari kuri urubuga nabaje kwiga kugira ngo bashobore guhagarara mu gihe kiri imbere bazigisha abandi ariko bamaze ubwabo kwiga kandi bamaze ubwabo gutabara ubugingo bwabo hanyuma rero isomo rya 5 ry'abanzi bacu abanzi ba Kristo mu mugambi karundura wo kuyobya inyoko muntu kugira ngo ya nyoko muntu bayijize mu gusenga ikintu cyitwa igishushanyo cya gishushanyo kizicisha batakiramye ubu ngubu turi mu gihe cya maraya ariko maraya inyamaswa igiye kumurya ifatanyije n'amahembe 10 aribo bami 10 bahanuye uko bazima ubakaba barimye babaza imyaka irenga 70 bari ku ngoma bategeka isi barimo barakora umurimo wa shebuja uwo murimo wa shebuja bakora n'uwuye icy'ingenzi ni ukurya maraya bamugejeje kuri baramuhetse ari mu munyenga ariko bagamije kumurya bakamutsotsoba ntagire n'icyo asigaza ntabwo twahagurukiye amadini ku bwacu ahubwo no kutureba yuko afite inenge dufite isomo ryihariye twinyigisho yacu yihariye isomo ryihariye rivuga ngo ubuyobe mpuzamadini hanyuma y'ibyo rero reka turebe bo barigisha bakavuga ngo all religions and religious teachings lead to the same goal all are equally of merit bivuze iki bivuze ngo amadini yose ukurikira icyo bavuga ngo yose n'inyigisho zayo ngo ziyobora ku ntego imwe kandi rero kubera iyo mpamvu ngo amadini yose n'inyigisho zayo ngo byose bifite agaciro kazanira umuntu agakiza iyo myigishirize ni ya daimoni
kandi abantu benshi bamaze kubyakira muri ubwo buryo. Abantu benshi bamaze kwibwira ko muri ubwo buryo bwose abantu bashobora kuzakizwa ngo mu madini yabo barimo. Bamwe baca imigani ngo aho umuntu ahagaze niho arebera izuba. Abandi ugasanga bavuza amahano, yani ngo buri torero ngo harimo umugeni, kandi ibyo ntibibaho. Ntabwo itorero, biramutse itorero ribamo umugeni, bivuga ngo idini ryo ryaba rikiza abantu. Nubwo ryaba ari rya gikristo. Amadini ya gikristo ntabwo ariko yose, ntabwo tuvuga yuko nayo ashobora kuva mu mugeni. Ahubwo igikiza umuntu ni ukwizera Yesu Kristo amaze kumva ubutumwa bwiza bw'ubwami. Reka rero turebe amagambo tugiye kureba muri Bibiliya. Yo Bibiliya ariyo tugomba guheraho mbere, hanyuma dukomeze. Kuki tutemera yuko amadini yose cyangwa ibyitwa amatorero byose yuko bishobora kuba byavamo cyangwa byayobora umuntu ku bugingo buhoraho? Ntabwo byakunda. Turavuga ngo Aburahamu ubwo Imana yamuhamagaraga, ijambo ry'Imana ryamugezeho rivuga amagambo akomeye. Hano hari amagambo agira ati ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usige so na nyoko kandi usige inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Mwumve Aburahamu Imana yamutoranyije, niyo muntu Imana uzwi mu byanditswe. Imana yabwiye ngo nave iwabo, ave mu nzu ya se, iwabo kwa Tera, ahave agenda ajye mu ruzerero. Imana iramubwira ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzabe umugisha, kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha bose, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimwo amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha. Haleluya. Amahanga yose yo mu isi nimwo azaherwa umugisha. Mu gitabo cyitwa urwandiko rw'Abagalatiya, igice cyaho cya 3 umurongo wa 8, hari amagambo agira ati kandi ibyanditswe byamenye bitaraba yuko Imana izatsindishiriza abanyamahanga kuko bizeye. Bibwira Aburahamu ubutumwa bwiza biti bw'ibitaraba biti muri wowe nimwe amahanga yose azaherwa umugisha. Nuko abiringira kwizera bahanwa umugisha na Aburahamu wizeraga. Amen. No kuvuga hangaha rero Aburahamu koko niwe, kandi Bibiliya ikongera ikavuga muri urwo rwandiko kugira ngo byumvikane neza. Urwandiko dusomye mbere yuko turuvaho reka turusubireho, rufite amagambo meza. Ku gice cya 3 kirangira aravuga ngo ubwo muri abakristo muri urubyaro rwa Aburahamu kandi muri n'abaragwa nk'uko byasezeranijwe. Amen. Ahangaha turabona ikintu gikomeye bakundwa. Tuba abana ba Aburahamu tukaba n'urubyaro rwe uko twizeye Kristo. Hari abavuga ngo turi urubyaro rwa Aburahamu kuko ari Abayuda, hari abavuga ati turi urubyaro rwa Aburahamu kuko ari Abayisilamu cyangwa Abarabu, hari n'abavuga ati natwe Aburahamu ni uwacu kuko bitirirwa ubukristo. Oya, ahubwo turi urubyaro rw'Imana rwasezeranyijwe, rwagombaga kuza mu isi binyuze mu kwihana no kubabarirwa ibyaha no kwizera Yesu Kristo. Nibwo dushobora kuba urubyaro rwa Aburahamu. Reka turebe
kandi nibwo dushobora kuba abakristo. Muri rwandiko dusomye rw'Abaheburayo rw'Abagalati igice cyaho cya 3 umurongo wa 19 hari amagambo agira ati none se amategeko yazanywe n'iki? yategetswe hanyuma kubw'icumuro kugezaho urubyaro ruzazira urwo byasezeranyijwe. urwo urubyaro rwasezeranyijwe ni uruhi? Ni urubyaro ruzizera Yesu Kristo. Urwo rubyaro rero ruri muri Kristo Yesu, kandi rwo Yesu yahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana, nk'uko tubibona muri Yohana 3 igice cya mbere none umurongo wa 12 ngo nuko abamwizeye bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. No kuvuga ngo uruwa Yesu, kuvuga ngo urambaza izina rye utari wahabwa ubushobozi bwo kugira ngo ube umwana w'Imana, byumvikane ku buryo budasubirwaho ko Yesu ntabwo yakwizeye, nk'uko tubibona mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana igice cya 2 umurongo wa 23 kugera ku murongo wa 24, aho avuga ngo abo bantu babonye ibitangaza Yesu akora baramwizera, ngo ariko we ntiyabiringira kuko azi ibibera mu mitima y'abantu, kuko abantu baramwirizeye ariko amenya yuko ari abanyabinyoma, amenya impamvu banabikoze. Ntabwo bamwizeye nk'umukiza w'ubugingo bwabo no kubabera umwami, bamwizeye yuko wenda ari igitangaza ashobora kubabera ibisubizo. Rero hari abantu benshi bashobora kuba Yesu baramwizeye ariko mu by'ukuri Yesu atarabiringiye. Iyo Yesu ari atakwiringiye naho wavuga ngo uramwizera ntacyo byafasha. Ntabwo ushobora kuba umwana w'Imana, kuko niwe utanga ubwo bushobozi. Ubwo bushobozi rero ntabwo yabuguha kuko atakwiringiye. Ese uri umwiringirwa kuri we? Icyo nicyo tugomba kumenya. Waramwizeye? Yego, good. Ese uri umwiringirwa kuri we? Yego. Niba rero arakwiringiye hari icyo azagukorera, azakubitsa ubutunzi. Haleluya. Ubutunzi bukomeye cyane. Ese ubwo butunzi ni ubuhe? Ni umwuka wera uzatura muri wowe nk'ikimenyetso cyo gukobwa kwawe, kandi nk'ikiringiro cyo kuvuga ngo muri wowe ufite ubugingo buhoraho, kandi ukomeza kugendera mu kwizera, kuko nicyo dutekereza tuzahabwa ingororano ikomeye. Ese iyo ngororano ni iyi? Ni ubugingo buhoraho. Tumaze kuvuga rero ibyo ngibyo, Imana ibaho umugisha, turishimye. Reka turebe ikintu rero bakora kigayitse. Bo baravuga ngo Satan's primary tactic in opposing God is not to foster atheism but religion, not to prove there is no God, but to be worshipped as God. Uyu mwanditsi aratwigisha akatwereka ngo icyo Satani agamije, intego ye nyamukuru so kugira ngo ateze imbere ihakanamana. No way. Ahubwo aca guteza imbere idini. Icya kabiri, so kugira ngo yerekane yuko nta Mana ibaho, ahubwo icyo ashaka no kugira ngo bamuramye, abatuye isi bamuramye, we atwara umwanya w'Imana. Ikindi kintu tukwiriye gutekerezaho twese twitoze. Ese icyo wari wagitekereza? Satani ntashaka n'abari abavuga ngo nta Mana ibaho, barakubeshya. Bafite ibyo bambaza, bafite ibyo biringira. Bashobora kwiringira ibitabo bize, bashobora kwiringira amafaranga bahembwa, kandi ibyo byose ni ibigirwamana. Iyo babikoze batyo rero baba baramya Satani wabayobeje. Satani ushobora kumuramya indirectly. Icyo ashaka no kugira ngo aguteshe kumenya Imana. Ibindi bisigaye byose byukora biba biri mu mugambi we, kandi rero ubwo bumwumviye, kandi ubwo bumwumviye bumuramije. Rero niyo mpamvu tugomba gutekereza neza. Iri somo ni uri zakugiraho wese azafata umwanya wo gutekereza, yibwire ibyo agomba gutekereza n'icyo agomba gukora. I have not come to found a new religion, Lord Maitreya says,
I have come to teach the art of self-realization, something which is neither an ideology nor a religion, but benefits people of all religions, and those who have not, and those who have none. I come to you like a thief in the night, he tells us, so that you will become too excited. Slowly, as you become aware, you can digest what is eaten. In awareness, you will know me. In isms, you will fight against me. Yeah. Ahangaha hariho abantu bitwa aba Buddha bayoborwa na Maitreya kimwe n'abahindu bategereje Maitreya ari we antikristo bakorera. Ahangaha yarabashimanye yarabwira ngo ntabwo yaje gutangira idini rishya, ahubwo ngo yaje kugira ngo yigisha abantu ubwenge bwo kwimenya, kwitahura ibyo twigishije ubushize, ubwo twashimangira ku buryo budasubirwaho ko Satani akora uko ashoboye kugira ngo atwereke yuko twebwe ubwacu turi Imana. Iyo ni inyigisho ya gatatu ya Satani anyuze mu twita New Ages, bano batwigisha bafatije n'abanyamadini. Kuki amadini ahura agasangira bakumva yuko ari bamwe ntibagire n'ikibazo? Icyo ni ikibazo no gitekereze. Bakabaye batemeranya. Kuyo bemeranyije baba baguye muri wa mutego uvuga ngo twese amadini yose ni inzira ijya mu ijuru. Abigisha batyo bose bari mu buyobe kandi bari mu rupfu. Maitreya ari we antikristo, ababuda baramya bamwita mucunguzi uzaza gucungura isi, avuye mu misozi ya Himalayas mu butayu bwa Shamarara. Bigisha bashimangira ko uyu nguyu yabigisha akababwira yuko aho ngo yaje kubereka abari bo yuko ari ibitangaza, ukuba twiga inyoko muntu. Ni naho havira yanyigisho yaruvumwa ivuga yuko umuntu ubwe ari Kristo. Uvuga ngo umuntu afite icyo bita divine spark. Iyo ni divine spark ni ukuvuga ngo muri we harimo igishashi, harimo agasemburo k'ubumana, yuko muri we icyo agomba gukora ni kimwe kimusabwa, ni self realization, kwimenya, kwitegera, kwisuzuma, akimenya neza, mu yandi magambo mu Kirundi akitahura yuko afite ubumana muri we. Ibyo rero bikaba ari akangaratete turimo twerekezwamo, bikaba ari ibintu bibi. Ibyanditswe tumaze gusoma biratwereka umugambi w'Imana. Umugambi w'Imana muri Aburahamu kwari ukugira ngo abantu b'isi yose b'amahanga n'indimi zose muri we bazaherwa mu mugisha. None muri we bahabwa batumugisha. Umugisha bahabwa nguyu nuko bamenya Yesu Kristo. Ubundi Yesu Kristo yitwa mwene, nkuko Matayo, ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo atwereka Yesu Kristo nka mwene Dawidi, akaba mwene Aburahamu. Kandi uwo nguwo ni uzaduhesha ubushobozi bwo bana b'Imana. Aburahamu yari inshuti y'Imana bwo kwizera, ahinduka inshuti y'Imana. Imana imuha umurage ukomeye. Natwe muri Kristo Yesu duhinduka urubyaro rw'Imana. Ntabwo tuba inshuti zayo gusa, ahubwo tuba abana bayo yabyaye mu isi. Rero ibyo byo tubiheshwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo we ubwe iyo aduhinduye, aduhindura ibyaremwe bishya, tugatangira kumukorera we wenyine musa, akaduha ubwenge bwavuye ku Mana, kuko niwe bwenge muri twe, tukamenya iby'ukuri kandi tukamenya iy'ukuri Imana imwe. Ntabwo Imana dushobora kwimenyera mu madini, ntabwo dushobora kwimenyera muri Hinduism, ntabwo dushobora kwimenyera muri Buddhism, ntabwo dushobora kwimenyera muri Islam, ntabwo dushobora kwimenyera muri Gatolika, ntabwo dushobora kwimenyera muri Orthodox, ntabwo dushobora kwimenyera muri Judaism, yewe ntabwo dushobora kwimenyera muri Protestantism y'ingeri zose. No, tuyimenya roho gusa twabyawe n'Imana. So there is no religion ifite authority, nta dini ryose rifite ubutware n'ubushobozi
wo kuvuga yuko abayoboke baryo ari abana b'Imana cyangwa bariyobotse bazajya mu ijuru. No, Kristo wenyine ni ufite ubushobozi bwo kuduhindura, kumpindura jewe nawe n'undi wari we wese kugira ngo abe umwana w'Imana binyuze kwihenzira se kuko umwizeye. Hanyuma se bamara kumwizera bihagije, hari akandi kantu nawe agomba kukwiringira kugira ngo kwizera kwawe kube ku giciro cyinshi ugaragare. Ko kwizera Petero akwita kwizera ku giciro cyinshi. Petero mu rwandiko rwa kabiri igice cyaho cya mbere hari amagambo agira ati, yatangiye tukatuva ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa 4. Aravuga ngo Simoni Petero imbata ya Yesu Kristo n'intumwa ye, ndabandikiye mwebwe abagabanye kwizera ku giciro cyinshi uhwanye n'ukwacu, muguheshejwe no gukiranuka kwa Yesu Kristo ari we Mana yacu n'umukiza. Yes, kwizera ku giciro cyinshi uhwanye n'ukwabo bandise intumwa Petero n'abandi bose bakoranye umurimo bagize kwizera ku giciro cyinshi. Ko kwizera ku giciro cyinshi ngo baguheshejwe no gukiranuka kwa Yesu Kristo gusa wenyine, kuko ari we Mana yacu Yesu Kristo akaba n'umukiza. Ubwo yamaze kuba umukiza, biragaragara ko ubwo adukijije akaduhindura icyaremwe gishya, kuko yaradukijije yatubereye igitambo cy'ibyaha, nuko gukira ko umuntu kubarirwa ibyaha nuko gukira kwe. Ubwo yahindutse ko yabaye umukiza wacu agahinduka, twebwe bwo kumwizera bwo gukiranuka kwe wakiranutse akanezeza Imana, kuko yayumviye ko umubiri ukaba igitambo, noneho amaraso yakaba impongano y'ibyaha, akemera kumvira data nk'uko Aburahamu yumviye data wa twese ari we se wa Yesu Kristo, akemera kumuha umwana we w'ikinege yari afite kandi aboneye mu zabukuru kugira ngo abe igitambo cyoswa, Imana ikamwishimira. Nako Yesu nawe yemeye Imana ayicira bugufi, yemera yuko iyo Mana yemera kugira ngo yibere igitambo. Ijambo yavuze rikomeye cyane yarivugiye mu gashyamba k'Getsemane. Ayavugiye ngo iki? Yaravuze ati, data niba bishoboka iki gikombe kindenge, ariko bigiye kuba uko nshaka ahubwo wowe uko ushaka. Amen. Iyo niyo self surrender y'Imana tuba dukeneye kugira ngo Imana itubone kandi tugirire neza. That's surrendering to God. Ukavuga uti byose Imana ibyo isabye ndabitanze. Bakundwa rero, aya magambo turayareba, nzi yuko benshi umuntu yazi no kundusha muri abahanga. Reka duhurize hamwe Imana yo mu ijuru idufashe kugira ngo tumenye neza icyo Imana idushakaho. Noneho irya duhinduka dutese abana b'Imana. Murongo wa 2 avuga ngo ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe mubiheshwa no kumenya Imana na Yesu umwami wacu. Ubuntu n'amahoro bishobora kugwira muri twe gusa ariko tubiheshejwe no kumenya Imana na Yesu umwami wacu, kuko imbaraga z'ubumana bwayo zatugabiye ibintu byose bizana ubugingo no kubaha Imana, tubiheshejwe no kumenya neza waduhamagarishije ubwiza bwe n'ingeso ze nziza. No kuvuga ngo imbaraga z'ubumana n'ubushobozi bwayo, kuko imbaraga z'ubumana bwayo zatugabiye ibintu byose bizana ubugingo no kubaha Imana. Ibyo twita ubuntu bw'Imana, izo mbaraga. Ubuntu bw'Imana mu yandi magambo ya Paulo ngo butuzanira kureka kutubaha Imana. Ngo ubuntu bwarabonetse butuzanira kureka kutubaha Imana. Aha rero imbaraga z'Imana zayo ubwazo nizo zatugabuye ibintu byose bizana ubugingo kandi no kubaha Imana, tubuheshejwe no kumenya neza waduhamagarishije ubwiza bwe n'ingeso ze nziza. Anga Yesu Kristo kumumenya, nkuko Paulo abyandika mu rundi rwandiko rw'Abefeso,
aravuga ngo impamvu hagiyeho za ministeri cyangwa ubuhereza butanu mu itorero arizo kuba intumwa, Imana ikadushyiraho n'abahanuzi, ikadushyiraho n'ababivuga butumwa, ikadushyiraho n'abongeri n'abigisha, kwari ukugira ngo tugere ku rwego rwiza rwo kumenya umwana w'Imana, tumusobanukirwe neza. Aha rero umwana w'Imana ngo gucungurwa kwacu no kubaha Imana twabiheshejwe no kumenya neza uwaduhamagarishije ubwiza bwe n'ingeso ze nziza. Noneho umurongo wa kane ukavuga ngo ibyo nibyo byatumye aduha ibyo yasezeranije by'igiciro cyinshi bikomeye cyane, kugira ngo bibatere gufatanya na kamere y'Imana, mumaze guhunga no gukira kononekara kwazanywe mu isi no kwifuza. Haleluya! Kononekara kw'abantu kwazanywe mu isi no kwifuza, uhereye kuri umuntu wa mbere Adamu, umugore we Eva. Kononekara cyangwa mu cyongereza icyo twita to be corrupt, so corruption, kononekara kwazanywe no kwifuza. Ryari Eva yabonye igitara cyifuza, mu kucyifuza kugira ngo akirye byazanye intandaro ikomeye yo gucirwaho iteka, umuntu aragwa umuvumo witwa urupfu. Rero ntabwo twagapfuye, twese abari mu isi ikintu dutinya cya mbere na mbere n'urupfu. Umuntu nubwo yaba ari umusaza se gakondo, nubwo yaba ari ikimuga, nubwo yaba ari impumyi, nubwo yaba agenda kuruza ikibuno, ikintu cya mbere na mbere cyabashaka ikimubwira ngo ugiye gupfa cyamuhangayikisha, kikamubabaza, kikamutera ubwoba. Urupfu rero ni ikintu kibi cyane cyajize mu isi ku muntu. Abakinisha urupfu nubabona ujye umenye ko bafite ikibazo byerekeye imyumvire yabo mu bwonko bwabo, byo twita psychically bafite ikibazo. Psychically bafite ikibazo mu miterere yabo, mu buryo mentality, mu bwenge, mu byumvire. Ariko umuntu wese muri conscious udafite ikibazo atinya urupfu. Right? So rero ahangaha turabona aba bantu ngo nanimo nshimangira kukerekeye kuba umwana w'Imana. Ntabwo ibintu bizanwa n'idini, ndagira ngo ibyo bintu tubihunge kandi tubyitaze, ariko nemera ko hari itorero ry'Imana. Paulo arashimangira akavuga amagambo meza y'igitangaza, akavuga yuko Paulo avuga amagambo akomeye, akavuga ngo nuko rero urufatiro ruracyahagaze, ruriho ikimenyetso cyanditsweho ngo Uwiteka azabe. Naba bimeze bityo rero tugomba no kumenya neza icyo Imana ishaka kutubwira, kugira ngo tumenye neza icyo tugomba gukora, yuko Uwiteka agomba kumenya. Akumenya ryari se? Iyo umaze kumwizera, akareba mu mutima wawe, kuko wizeza umutima wawe, ukatuza akanwa kawe, ugashobora gukizwa. Nawe akakwiringira, iyo akwiringiye ntabwo usigura ivide, araza agatura muri wowe kugira ngo abe umwungeri w'ubugingo bwawe. Haleluya! Rero turabona amagambo meza ashaka kutwereka ko ntabwo turi muri cya kindi twatekereza, cya kintu kivuga yuko turi madini yacu nitumara kuyageramo turuhuke, kuko amadini atubeshya atubwira ko turi abana b'Imana tuzajya mu ijuru. Uzabana abantu bose bakora imihango umuntu amaze gupfa. Imihango bamwe babyita ngo n'amasakaramentu yo gusigwa kw'abarwayi, abandi bakaguhamba, bagutambira n'ibitambo bya misa, abandi bakagukorera service, Baryo service turabizi, basenga bwanyu bavuga ibintu, bagutangira ubuhamya ngo mwene data yari umwizerwa ku cyacumi, yari umwizerwa mu biki, yagiye mu ijuru. No, ntabwo twe tubibara. Twe tubwira umuntu akiriho yamaze kugenda, turati mwene data yavuye mu mubiri, hasigaye umunsi ukomeye, umunsi w'urubanza. Uwo munsi rero ntabwo tuzaba duhari, twe ntabwo tuzatumuhamiriza, azahamirizwa n'umwuka wa Kristo.
wa wundi wamuhawe, kuko uriya mwuka wa Kristo niwe uzatuma azuka. Tubisanga mu Baroma igice cyaho cya 10. Abaroma igice cyaho cya 8 mbabarire, ariko niyo turebye umurongo, turebe Abaroma 8 umurongo wa 11, ari amagambo y'igiciro cyinshi dukwiriye kurenga. Umurongo wa 11 uravuga ngo ariko niba umwuka wiyazuye Yesu aba muri mwe, iyazuye Kristo Yesu izazura n'imibiri yanyu ipfa kubwo umwuka wayo uba muri mwe. Haleluya. Ninde muhamya wanjye nawe ku munsi wa nyuma wo kuzuka? Ni umwuka wa Kristo uba muri jye. Umwuka wa Kristo uba muri wowe. Umunsi wamanutse ukajya kuzimu, nta kindi kizaba gisigaye. Impande zavuga, ntabwo ari idini ryawe cyangwa inshuti zawe zizaza kuguhamiriza. Umwuka wa Kristo wa muri wowe uzahitwa uzurwa mu byo twita rapture, hanyuma uzazamuka usange Kristo aho ari. Kristo rero mumusanga aho ari nkuko yadusezeranyije, n'abazaba bariho icyo gihe nabo bazamusanganira ubwo. Abapfuye n'abariho muri Kristo Yesu ariko byose Yesu azabyakira, kandi abo ngabo ntabwo bazapfa urupfu rwa kabiri. Abo ngabo n'abaziranenge, aho bazajya mu bwami bw'Imana, kandi bazahita bahinduka bahabwe umubiri mushya, umubiri wo mu buryo bw'umwuka. Imana rero iguha umugisha, ikugirire neza. Reka turebe nanone ayo magambo akomeza. Abantu benshi bavuga yuko amadini yose ari amwe, barakabya. Paragraph ya 2 iravuga ngo the new age does express a crowded sort of religion claiming vague connections with both Christianity and the major faiths of the East. New Agers like to say that Jesus spent 18 years in India absorbing Hinduism and the teachings of Buddha, plus an occasional dab of pantheism and sorcery. Abangaba bashaka kutwigisha no kutuyobya, uzasanga bigisha ibintu byinshi. Bavuga yuko Yesu ubwo yari muri iyi si amaze kwigisha ngo ari mukajya mu Buhinde, aho ngo yakoreye imwe mu mihango ikomeye, amara y'imyaka 18 ngo yiga imyigishirize ya gihindu ndetse ngo n'inyigisho za Buddha. Ibyo kandi bikaba ari ishyano, ngo ndetse yajyaga yivanga imyigishirize imwe pantheism, yitwa pantheism, yo kwigisha abantu yuko buri kintu cyose ngo twabibonye ngo kiba mu Imana. Abantu kwibwira ko ikintu cyose cyaremwe kiba mu Imana, hariho na universe, ibyaremwe bihumeka n'ibiti n'amabuye, yuko byose bibamo Imana. Kubwizo mpamvu rero kikaba ari ikintu kidashoboka kandi kidakwiriye, dukwiriye kwitaza kandi dukwiriye kubona ko ari kibi. Izo nyigisho z'abantu mu burasirazuba zatuzana ibibazo bikomeye cyane, kuko zivuga yuko Yesu yabayeyo, ndetse bakavuga yuko bamwe mu bayisilamu noneho batari ababuda cyangwa abahindu, bo bigisha ko idini ryitwa Ahmadiyya movement ry'abayisilamu rikora ishyano ryo rikongeraho ko Yesu yaguye mu Buhinde, aho yarari ngo afite n'inshoreke yitwa Maria Magdalena, aho babyariye ngo abana benshi. Izo nyigisho zarafashwe cyane n'ibitabo byinshi byazanditsweho. Izo nyigisho twita cyangwa se twebwe duhamya yuko arizo twita neo-gnosticism. Niyo mpamvu tugomba kuba abanaribonye kugira utazatwarwa n'imyigishirize y'uburyo bwose. Kandi Yesu yize ari yo ngiyo inyigisho yo kwigisha yuko ibintu byose burya bigira ubumana, nk'uko tumaze kubivuga. Kandi ntabwo yagarukiyeho,
ngo ahubwo yagize n'amahugurwa anyuranye ku byerekeye ngo kuba umurozi n'umupfumu ukomeye. Ibyo rero bikaba ari bibi cyane. Agakomeza agira ati the underlying faith is a lack of faith in the orthodoxies of rationalism, high technology, routine living, spiritual law and order. Somehow the new agers believe there must be some secret and mysterious shortcut to alternative path to happiness and health. Ibi rero bikaba ari ishyano. Ngo aravuze ngo the underlying faith is a lack of faith in the orthodoxies of rationalism. Iyo twitandukanyije n'imyigishirize ya rationalism na tekinoloji ihambaye n'uburyo busanzwe bw'imibereho n'amategeko ngo y'uburyo bw'umwuka, ubwo rero abangaba icyo bashaka kudushoramo barashaka kugira ngo batwinjize mu buryo ariko ngo bw'amayobera bw'inzira yahuranyije wo kudutwara ngo mu munezero ndetse ngo no mu buzima bwiza. Ahangaha iyo tugomba kumva ubu ngubu dushaka kugira ngo dusobanure kandi gikomeye nuko dushaka kongera kubigisha kandi kubereka ko ibiriho ubu ngubu tumaze kubona yuko bamaze kudutegurira bene iri somo ryo kutwereka yuko amadini yose ari amwe ari nta n'ikibazo cyo dufite, baduteguriye ikindi kintu gikomeye cyane kandi kibabaje. Ese icyo baduteguriye kibabaje ni igiki? Icyo cyo baduteguriye kandi kibabaje ni ukutwigisha cyangwa ushaka kudutegurira igishushanyo gisengwa. Icyo gishushanyo gisengwa tugisanga muri Bibiliya, kizicisha abatakiramya. Mbere yuko tugira ibyo tuvuga bindi katubaye dusome aho kiri mu byahishuwe igice cya 13. Iyo turebye noneho umurongo wa 14 haravuga ngo yobesha bari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya nyamaswa, ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomerekejwe n'inkota ikabaho, ihabwa guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi ngo cyicisha abatakiramya bose. Amen. Iki kintu abantu benshi ntabwo bakivuga. Abantu benshi bita cyane ngo ku kimenyetso, kandi ikimenyetso cyaragaragaye, ikimenyetso kirahari, abantu baragihawe. Ariko noneho ku murongo wa 9 ibyahishwe 14 hari amagambo agira ati marayika mundi wa gatatu akurikiraho avuga n'ijwi rirenga ati umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza, uwo niwe uzanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana yiteguwe idafunguwemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo. Amen. Uvuga ngo igishushanyo gisengwa kigiye gushyirwaho abazakiramya bazahabwa n'ikimenyetso. Ikimenyetso ni iki? Ni impagarike yo kwemera, ni cyo mu mwuka. Ntabwo ari ikindi bavuga ngo bazabashyira ku gahanga ku buryo bugaragara, oya, bazagishira mu gahanga mu buryo bw'ubwenge, mu myumvire yawe no mu kiganza cyawe, mu buryo bw'imikorere yawe, ugikorera unezerewe kuko ukizera, kuko wumva yuko ari ukuri kandi gifite ibibazo byacyo bipfuye. Icyo nicyo kizatuma urimbuka. Niyo mpamvu rero tugomba kwitegura cyane cyane abakiri mu myaka yo hagati, myaka kuva kuri za 50 umanuka hasi kugera kuri 18. Muracyafite igihe cyiza, kuko muracyafite icyo kubaho cy'imyaka myinshi. Benshi mushobora kugira mu myaka 30 imbere cyangwa 40. Isi zabiteye ubwoba, hazaba hari ibintu birohanyije. Uzajya umeze ute cyangwa uzaca muri ako kaga umeze ute? Kuri umuntu wambaye umubiri nkanjye nawe twararimwe, ntabwo wabaye inkoko, ntabwo wabaye imbata ngo uvuge uti Imana ishimwe ko ntabaye umuntu. Wewe wabaye umuntu. Izo mpamvu rero ugomba kwita ubu umuntu bwawe no wicira cyinshi imbere y'Imana, kandi ushobora kuzanira ikibazo gikomeye cyane.
kuko utahaye agaciro iby'ukuri mu gihe wari mu isi. Mu gihe wari mu isi byakabaye iby'ukuri ntabwo wabyitayeho. Kandi Petero atubwiye ko ngo ari imigisha yo mu buryo bw'umwuka yaduhawe ituzanira ubugingo buhoraho. Rero iyo migisha ntabwo ushaka kugira ngo tuyipfushe ubusa, aho ushaka kugira ngo tuyikoreshe tugamije kugira ngo dutungane rwose kandi duheshe Imana icyubahiro. Ahangaha aya magambo dusomye aratweretse yuko abangaba ba New Age ntabwo bazahwema gukora ibyo bashaka no kugira ngo batuyobye. Barimo rero barakora umugambi ukomeye. Uwo mugambi wo gushyira icyo cyagishushanyo twumvise ariko kugira ngo bakigereho bo ni abanyabwenge bagenze buhoro. Tugiye gutangira mu itangira ry'ibihe uko batangiye. Mu mwaka w'Icyamagana 948 batangije porogaramu yitwa Ecumenism. Iyi porogaramu yitwa Ecumenism bashatse kubanza kwicisha abaprotestani kuko bazi yuko abaprotestani ntacyo bapfa cyane gikomeye kandi ntabwo batinyana. Bazafata abaprotestani bagenda babahuza kugira ngo babe idini rimwe. Kandi abaprotestani kuba baragize bagira amadini menshi byari byaraturutse muri rya shyaka ry'umwuka wera ryo kugira ngo bagere ku kuzura kw'ibyanditswe byera, kuko buri washyiragaho idini yabaga ashaka kugorora kurushaho kuboneza. Urugero, niba Abangirikana cyangwa Ruteri, katuvuge Ruteri, atarazanye umubatizo wo mazi menshi akabatiza ku gahanga, icyo gihe ntabwo yari yujuje ubugorozi nyabwo. Ubugorozi nyabwo bwagombaga kugera ku rwego rwo kubatiza amazi menshi. Amazi menshi rero yazanywe n'Ababatista. Byumvikane ko kuva kuri Ruteri kugera ku Batista habayeho intego, habayeho gap. Hanyuma rero nubwo byose byagenze bityo kandi ni byiza Ababatista bakoze ndetse n'Abangirikani, ariko Abamethodiste uwitwaga John Wesley yakoze umurimo ukomeye cyane wo kwigisha Bibiliya ku buryo bwimbitse, kwerekana yuko umuntu wese akwiriye kwera, to be holy. Niwe wazanye ikintu cyo bita holiness movement mu myigishirize ye, yuko tugomba kugira kwera no gukiranuka bya Kristo. Kandi iyo niyo ntego nyamukuru kuko Bibiliya yigisha. Aho niho ubutumwa bugorozi bwari bugeze mbere yuko haza imyigishirize ya gipagane y'Abadiventiste n'Abayehova n'abandi bashingiye ku mayerekwa, barimo na Kiliziya Gatolika, ariko ko niyo yabanje kuzana ishyano ry'amayerekwa aho kugira ngo abantu bashingire ku byanditswe byera. Imana rero ibaho umugisha kandi bagire neza mutekereza mutyo, mugire gutekereza kwiza no kugira imbaraga umurimo w'Imana. Cyamagana 948 turabyumvise. Ecumenism, it was an ecumenistic movement. Yafasha amadini ya giporoso kugira ngo agende ahura. Icyitonderwa, Gatolika nayo yagiza ikora icyo bita observation. Yagenda guza ngo observe as an observer, uvuga nk'indorerezi nta kikora, ariko impamvu yabaga ari indorerezi nuko ariyo chef w'ibi byose, kugira ngo ibikorerwa hariya ibimenye ibishyire ku murongo, kuko nubundi yarizi ikikora. Umuntu ntaje kugira ngo mufatanye kandi aje nk'indorerezi, aje gukora iki se? Kubera ko ababikoraga bose babaga bafite imbaraga zituruka inyuma, bamwe muri bo barabajesuiti. So rero igihe cyarageze, Ecumenism yari igamije iki? Nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose hashyizweho umuryango w'abibumbye. Umuryango w'abibumbye wari ugamije gushyiraho amahoro ku isi, ariko bakavuga ngo abayawushinze baravuga ko nubwo bimeze bityo, abantu batagize kwizera kumwe nabwo ntabwo amahoro yabaho ku isi. Cyane cyane yuko habayeho intambara zahise zivuka hagati y'Abayisilamu n'Abarabu, hagati y'Abayahudi n'Abayisilamu, cyane cyane bapfa muri butaka bwa Palestine. Ibyo rero icyabayeho kandi gikomeye cyane twiriye gutekereza kandi gikomeye kwiye kuturaza ishinga, nuko mu rwego rwo guhamya yuko amahoro atagomba kuza ku isi ngo asohore neza, hagomba kubaho nanone ubumwe bw'amadini. Nguko ecumenism yatangiye. Uzashake ijambo ryita ecumenism, wowe w'umukristo utizera we nta nicyo byanamubwira, aba yumva byo ntabwo bijyanye n'ubumenyi akeneye, ariko wowe
ugomba kumenya yuko hariho movement yitwa ecumenism. Ese ecumenism tugejeje hehe? Mu mwaka w'icya 1986 nyuma hafi y'imyaka 40 iyo gahunda itangiye, intego ikomeye nyamukuru yo gushyiraho icyo bita United Religions Organization cyangwa umuryango mpuzamadini binyuze mu itangira rya ecumenism, kuko ecumenism bagutangira ku baprotestant, kuko nibo bantu bari bafite umutwe ukomeye kandi bari bahangayikishije isi, kuko nibo bavugaga ibya Yesu neza kandi babitsimbarayeho. Habayeho gahunda noneho nshya ko abaporoso bari bamaze kwemera, bamaze kwinjira mu murongo, noneho hatangira icyo bita interfaith dialogue. So interfaith dialogue bivuze iki? Noneho ngo ni uburyo bw'imishyikirano y'amadini yose, noneho yaba ya giporoso n'abagatulika cyangwa ya gikristo nk'uko bakunze kubivuga, noneho ugashyiramo n'abayisilamu, noneho bajemo n'ababuda n'abahindu. Noneho mvise irindi shyano ryaguye, irindi shyano ryaguye bashyizemo n'abapagani, icyo bita pagan religions yose kiza bafite kwizera bagamije kugira ngo bazane amahoro. Mu mwaka w'ibihumbi 2000 hadutse irindi shyano. Ese iryo shyano ryadutse ni iri? Mwaka w'ibihumbi 2000 hadutse ishyano ryitwa United Religions Initiative, umushinga karundura noneho wo gushyiraho idini rimwe ku isi. Nyuma y'imyaka 20 ejo bundi mwaka ushize, mwibuka yuko hatangijwe ikintu cyitwa the Abrahamic family, kugira ngo iriya dini rimwe rijyeho ari ryo gishushanyo kizicisha benshi. Abemerera muri Aburahamu noneho barahuye, bamaze guhura, cyane cyane yuko muri 2017 abaporoso bakiriye Papa Francis ubwo bizizaga imyaka 500 yitangira ry'ubuporoso. Abaruteri kuko aribo batangije ubuporoso bakiriye Papa Francis, bavuga yuko ntacyo bagipfa na Gatolika, ibyari byabatandukanyije noneho byavuyeho, bityo babimburiye abandi baporoso bose. Kuko Luteri nubwo twaba tari abaruteri, ariko abaprotestant bose ndetse n'abayitwa ngo n'aba Pentecost cyangwa abo mu abamadini cyangwa ab'amatorero y'umwuka, twese tumufata nk'umukurambere wacu witanze, cyane cyane mu ntambara turimo turwana yitwa y'ubugorozi. Bityo rero nta wamucira inyeri kuko yari umuntu ukomeye cyane. Aha rero tubonye yuko kigezweho noneho cyo twugarije ari icyo ngicyo. Hariho n'ikindi cyatangijwe gishya cyitwa kuri Islam. Kuri Islam no kuvuga Christianism Islam cyangwa Christianity and Islam, bagita ngo ni kuri Islam. Ibyo byo bikaba bifasha mu kugira ngo habeho ubumwe bw'abakristo n'abayisilamu, ariko buri muntu yubaha mugenzi we mu myizerere ye kandi yemera yuko imyizerere ye ari y'ukuri. Nta kumubwira ngo ave mu idini yaze muri ryawe, ahubwo mugirana amahoro, aramye Imana ye ukwe nawe uramye yawe ukwawe. Ibyo rero ni ukuvuga ngo ni ugutsindana, ni ukwemerana, bityo bikaba bitaye agaciro. Ese kuri Islam yaba igifite ubukristo nyabwo? Nese ubwo twaba tukiri abakristo? Ese twaba tugihamya amagambo Abraham Imana yamuhaye yuko muri barimo amoko yose yo Musa azaherwa umugisha? Kubwo kwizera Yesu Kristo no kwihana mu izina rye twababarwa ibyaha, kandi amadini byatabyemera nkuko twabyumvise mu inyigisho y'abantu ya kabiri. Isomo twatangiriyeho rya mbere rihakana Kristo Yesu, yuko ari we Yesu yuko ari we Kristo wenyine, ko bavuga ko ba Kristo bari abandi. Mwibuke ko Bibiliya ivuga ngo icyari kigamijwe abera ba mbere bazize kwari uguhamya ko Yesu ari we Kristo warutegerejwe n'abayuda, akaba ubwiza bwabo kandi akaba ari umugisha ku banyamahanga. So bakundwa rero, Imana yo mu ijuru umugisha ibagirire neza. Hamwe n'ayo magambo ndajya ngo utekereze twitonze. Turi mu gihe kibi. Ubu ngubu kigiye gukurikiraho ni iki? Nuko agiye kujya higisho gisengwa kandi byarangiye, kubera ko abantu benshi iby'Imana babivuyeho. Abanyaburayi b'uburengerazuba aribo cyane cyane ubukristo bwaturukagaho,
ukuvuga uburayi na Amerika, uburayi bw'uburengerazuba yego na Amerika na za Canada niho ubukristo bwari bugambitse, bwari bugandiye cyane naho bwaturutse, bamaze kugwa kera. Ubakora ibintu byo bita yoga, abandi bagakora andi mahano, ibyo bita contemplation na meditation. Iyo ni imikorere basically yo guhura n'imyuka ikorera mu kirere, yaye ni Paulo yamaganye avuga yuko turwana nayo. Noneho ubu ngubu niyo dukorera abamaze guhuzwa nayo, kuko bafashe imyigishirize yo gukora n'abadayimoni y'abahindu n'ababuda, bakaba ariyo bagarura kugira ngo noneho aba ariyo ikurikizwa. Abo ngabo bamaze gukora bati, kandi abo ngabo iyo baguye natwe tw'abanyafrika batugiraho influence, kuko tumeze nk'urubyaro rubaturukamo. Ibyo baduhaye badutamitse mu muco wabo, mu bwenge bwabo, byo batwigishije ariyo tuta program, twarabifashe. Niyo bukamana dufite benshi niho ryaturutse, ariko abizera Yesu Kristo noneho bakava muri icyo kintu, nk'uko umushwi wiyarura ukava mu igi rigasigara ari igishokonkuri, niko dukwiriye kwiyarura tukava mu madini tukajya mu buzima bushya. Uko umushwi wavuye mu idini utangira kubaho uhumeka umwuka, ukaba ubaye ikindi kintu, niko natwe tuvuye mu madini tuvuye muri cya gishokonkuri tukaba tubaye imishwi irerwa noneho no gutora no kurya iby'umwuka. Twe ntabwo tuba tumeze nk'uko itora cyangwa imishwi nk'uko itora, ahubwo tuba tugaburirwa n'umwuka wera, tukamenya iby'Imana ishaka. Ndagira ngo rero mwiyarure mwese dushobore guhunga umushinga usaza. Imana yo mu ijuru bahumugisha, twe kuba abana b'idini twazanywe n'abakoroni, kandi turanabashimira ko bahari icyo bakoze. Ariko etape iruta zose cyangwa the greatest step ntabwo ari abandi bazayitera, ni wowe umaze kuvuga ubutumwa bwiza bw'ubwami. Imana yo mu ijuru guhumugisha kandi kugirire neza. Abazumva ikiganiro ariko bakaba bashaka icyo bambaza, bazantere kuri telefone nomero 07 88 50 56 76. Abari muri diaspora mufata akamenyetso ko guteranya mugashyiraho 250, noneho mugashyiraho 7 88 50 56 76. Imana yo mu ijuru bakiriye neza, murakoze. Amen. Hamwe n'ibyo rero kadusenge. Uhoraho Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, niwe Mana yonyine y'ukuri. Tugushimiye aka kanya n'uyu munsi tubaye imburamumaro ku ijambo ry'Imana ritubwira. Nimurangiza byose mujye muvuga yuko muri abagaragu b'imburamumaro. Ubwo tubaye imburamumaro rero turishimye, kuko dukoze umurimo w'ibyo twahawe gukora, tukawukora tunezerewe. Nuko rero abazumva aya magambo bazishime, banezerewe kandi banyurwe n'ibyo dusangiye, maze bibagire neza mu mitima yabo. Umwuka wera ahere kuri ibi, maze abagurira ubumenyi bukomeye nabo bazagire ingirakamaro mu miryango yabo ndetse no muri za community batuyemo, bababwira kandi bahamiriza ukuri kujyanye n'umugambi w'agakiza k'Imana kabonerwa muri Yesu Kristo umucunguzi wacu. Ushimwe ko wemeye kubidukorera nk'uko imbabazi zawe ziri. Tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu. Amina.